twagiye dukora akazi. Samani gutegereza mfite n'icyo mana ngiye kumurasa. Wiki? Ngiye gukora samani, ngiye gukora rwose. Ndurasa. Ngiye kumurasa. Ngiye kumurasa. Ibintu bye. Wongera urenga ngo umutwe ndahita musapfu. Ukumva? Garuka. Vai. Kuma hamwe, umuntu ategereze boss aze, aduhereze igitekerezo kizima. Kunyumva neza cyangwa icyo gitwe mite nyimarira mu magazine. Bizana yo mbuntu. Tuza tuvuganye na boss, kunyumva neza. Allo boss. Allo. Yazibite boss wanje. Umukobwa twamugejeje. Yego twamubonye kabisa. Twamubonye. Aracyari muzima rwose. Nta kibazo. Anga amafaranga yazane yuzuye kandi ira bintu byinshi. Bikunyuma. Okay, sawa. ufite buri kimwe nifuza nisikiwe kuno kunatangora umwari ufite udukundo nabasha kumadashya ige no gusaza mfite udukundo rimwe na rimwe kiwe nibasuye umunyenga niba buri wese awufite mu rukundo kiwe narakunzwe biregwa no gukunda nsigaje kubyereka ababyeyi babyaye have nawe have nanjye gerageza urebe uru rukundo sinzikegwe nuko nabivuga muri aka gahe kitudakakegwe n'umukunzi wanjye twirirwa twisekera kugeza bwije hari mu kaguru umeze ute se? None se bimeze bite kutaza kundeba? Oya ntabwo byakunda urabizi ko papa atabikunda. Umva ibyo ndabizi ariko nari nungutse igitekerezo ubundi ko viye hari umukozi yashakaga wamubwira yuko namubonye hanyuma ukaza ukamukorera tukazatubona uko tubona. Yanjye si ubwo wowe sawa nari ndaje niyibe ndewe uburyo nza sibyo? Sawa nari ndaje.
neza n'agatoye mu nzu tukuganiriza. Njyewe nta mwanya w'ibyo ngibyo mfite. Tipo wajya gusuzugura mama. Njye ntabwo ari ukumusuzugura ariko njye mfite ibyo nibwira. Tepora ni ibiki waba ugiyemo biruta gutega amatwi umubyeyi wawe. Basi mutega amatwi umubyeyi. Ureke gutwara. Okay, nta kibazo ngo ni mubwire cyane. Yewe abandi barabyaye naho njye narabaherekeje. Ariko se ubundi Debo mukuru wawe Kirezi ari he ko ntari kumubona? Ariko ubundi mama mugira ngo mumbirize umunsi. Njye ntabwo nzano yagiye nta nubwo nzano. Ariko se aricyo nshaka kukubaza. Ubundi Debora ni umwana wawe cyangwa ni mukuru wawe? Biriya ni ibisubizo umwana asubiza umubyeyi we. Ntabwo byumva. Aha wowe kabyara we uriya n'umwana nibyariye ariko ndabona agiye kunanira. None kuja kunsura mu masaha n'amahoro. Nuse kugusura ni ikibazo. Nyine njye nakwibarizaga ikikugenza nta kindi ko nari ntuwe mbona ucyurase. Okay, ibyo tubireke nkubwire icyari kinzanye. Ngaho nyibwirira n'undi mu kanya ndabangiye. None se wowe waza kubwira ko ari ibintu by'ingenzi ushaka kubaza? Yewe se Wowe. Se bita Debora. ngiye. Ngiye nkorera igihugu. Ariko yanjye ngiye urabibona. Nibyo nashaka kukubaza. Bazana kibazo. Okay, hari umuntu turi gushaka rero wananiranye. Ibyo nibyo nashaka kukubaza, abana bari kugenda babura bitazwi n'amategeko. Ndashaka kubikurikirana tumenye biherereye he. Hari icyo ubiziho? Ariko ngiye ibyo ngibyo ndumva nta kindi bakiri. Okay, dore impamvu bikureba ni iyi ngiyi. Mukuru wawe Kirezi akundana n'umuhungu icyo kintu dushaka gufata. Kirezi wo mu rugo se cyangwa uri kumubeshya? Igihe kiri kurangira, hari icyo ugomba kudufasha byo gufata icyo kintu. Ubuse mu bakobwa bose mwarebye mwabonye ari kuri icyo kihe? Ni itegeko. None se murashaka ko mbigenza gute? Reka ngende ibindi turabikumenyesha kuri phone. basore b'abamaye bashoboye akazi ariko baba bajendetse batuje nk'ubu cyagiye yakomande bayikoze neza cyane ariko ubu ngubu sinabona nabo ngo numve ukuntu bimeze bite. ndaza kubahamagara ku mugoroba muze muvugane. ati saa kumi n'ubu ureba nk'igisambo ubundi vipi zawe ese aka kazi wakajya mutari igisambo? wowe ndakwizeye ni njye cyewe bari gushaka ngo tuvugane. nawe igihebe kiri gushimuta abana bato mu iki gihugu? muri wa musore we
nimba ari ikintu cyowe kuri izi cyambere nta mafaranga kuba ndi kubikora ni ukubera yo sibyo ni njyewe Jasifu basi cyakucakira umukobwa tuba turi muri iyi minsi bose ibyo gusa nushaka kumbwira nzane batanu aka kanya tuvuga wowe tumbafu mubwiye umwe ntabwo mubwiye batanu icyarimwe se shaka naguhaye igikoresho wagisigiye ngiwanyu nawe buriya byari isaha nta kibazo rwose pe wowe uranyunugura akagura tube tukanywa bimeze bite se safi kabisa peti yawe iki kirara se mbona gifite ibintu cyahera ikiza atari ikigukurikira se barya se kutabibiri ni brage ni joke nawe ibyo tubereke none se viye nyine urabizi ko ari hamwe gushaka umukozi hari umukozi nakuboneye washobora akazi neza nk'umukobwa umukozi nyine urebye arashoboye tu wamwizera ukamuha akazi ahubwo urabivuga iki ntari birya ntari birya njye namusuzumye sunyizeye se njye ukuntu mbikora amuzana agakora nta kibazo ubwo nyine nagira bamuzanye nze kubahuza nimugoroba muvugane nyine ibindi ni ibyabo rero mami nawe anti nyine nashakaga kubabwira yuko hari ahantu nabonye akazi nkaba ndashakaga ko nyine nasaba uruhushya mukaba mwarekemeje gukora. none se mwana wanjye Kirezi ako kazi ni kazi bwoko ki? Mami ni akazi keza kandi ndabizi za proud yanjye numara kubona yuko aka kazi ari keza gusa nyine ni hano hafi ntabwo ari kure cyane. wakihoreye ko kukaguma ahangaha ko numva bitandimo ko wagenda. none se ako kazi uvuze ko harya ari ako gukora iki? Anti ni akazi keza, ni akazi keza. ni mu ruganda se? No anti ntabwo ari mu ruganda ariko nyine bisa nkabyo kandi ndabizi kazakamemba amafaranga azamfasha mu hazaza hanjye. aho hantu nyine nshaka kujya gukora akazi hariho umuhungu nkunda cyane kandi mami bakeneye umukozi ko nzajya njya gukorayo. Mami nyine please ndakwinginze reka ngiye, umuhungu ndamukunda cyane. oya ntabwo mbyumva, ni akazi kakujyanye cyangwa n'umusore? oya ntabwo mbishaka. ibyo mama akubwira ndashaka kumenya umugani ujyanywe n'umusore ugiye mu kazi. Mami anti nyine dadi wiwe ntabwo yifuza ko dukundana kandi ibyo umuhungu ndamukunda cyane kandi ndumva nawe uramubona rero ndumva ako kazi kamfasha kujya mubona, niyo mpamvu. byari byiza pe ko kuba wari utubwije ukuri, biba hake kuba abana babwiza ababyeyi ukuri, wowe yenda wari ukigerageza ariko ntabwo mbyemeye nka tante wawe ntabwo mbyemeye ko ku kazi kajyamo. ariko Kirezi mwana wanjye, uwo muhungu wakunze ni mwene nde? ni uwo kwande? Mami umuhungu umugabo bita Safira. uwo ntabwo ari wa mugabo njye numva bacisha ku makuru bamushakisha, polisi imushakisha? yewe niwe, ariko mbuze icyo mvuga. ngewe ibyo bamuvugaho ntabwo bindeba, ngenda kunda ahubwo ndanagiye. sibwo agiye